Yes, kuri wowe nanone ushobora kwibonera miliyoni 18, ukaba kandi wifuza kwibikaho umutungo utimukanwa, haba uwo kuba watoramo wowe ubwawe cyangwa se umutungo utimukanwa winjiza amafaranga ukajya usaruramo buri kwezi. Nanone ndakwereka izi nzu. Uyu mutungo ugizwe n'inzu eshatu. Navuga iriya nzu nini ubona ifite imiryango itukura, urabona ko yari irimo gusanwa cyangwa se kongererwa ubwiza. Urabona ko bamaze kuyiterekamo inzugi nziza n'amadirishya meza. Ni inzu ndende kubera ko igera inyuma mu gikari hariya haruguru ubona. Ni inzu yunze kabiri n'igice. Ni inzu ariko ifite ibyumba bitatu na saro, ariko nyiri kuyikora cyangwa se nyiri kuyisana yari yashatse kuyibyazamo icyumba na saro, icyumba na saro, hanyuma inyuma agashyiraho amachambrette. Ariko kuri wowe ushaka kuyikora mu buryo bwawe, twasanze wayikuramo ibyumba bigera muri bine na saro, cyangwa se bitatu binini ndetse na saro. Iyi rero ni inzu nini, urayibona neza cyane. Hanyuma hirya dusa n'abinjira mu gikari, turiya ni utudushe n'udutoilette nitwo turi hariya. Ndakwereka ahagana noneho haruguru mu gikari, urabonamo indi annexe. Iyi nayo ifite ibyumba bibiri na saro. Iyi nayo ifite ibyumba bibiri na saro, kimwe kiri ku ruhande rumwe, ikindi kikaba ku rundi ruhande, hanyuma saro ikabamo hagati nk'uko uri kuyibona iriya nzu. So aha rero ni mu gikari. Urabona ko izi nzu mu buryo bwo kwinjiza, uramutse uziguze uri umucuruzi, zakwinjiriza amafaranga atari makeya, kubera yuko kandi hano muri kano gace, muri iyi site, ni ahantu icyumba na saro bikodeshwa amafaranga 30, hagati ya 30 na 40. Birashoboka cyane yuko ayo mafaranga zayarenza cyane mu gihe waba wenda umaze gushyiraho na ka clôture cyangwa se umaze gukora andi masuku ku buryo burenze, kubera ko hano ni ku muhanda munini, ni muri metero 20 uvuye ku muhanda munini, ni amafaranga 500 uvuye muri gare ya Birembo ku kagare, kuri moto n'amafaranga 200 cyangwa se 300 ku kagare. Ya n'izi nzu rero urazibona, ndazikweretse neza. Nimba ufite miliyoni 18, unyandikire kuri iyo nimero iri kuri WhatsApp cyangwa se umpamagare uze wigurire uyu mutungo uri muri site. Icyangombwa cyawo cyihariye kirahari, kimara kugura uhita ukorerwa mutation. Ibindi rero ntakubwiye ni ibintu ushobora kwirebera cyangwa se ukibariza waje kuri terrain, kubera ko nta muntu ugura umutungo utimukanwa atageze kuri terrain, atawusuye. Karibu rero. Niba kandi nawe ufite undi mutungo utimukanwa nk'inzu cyangwa ikibanza n'ubutaka, ifamu n'ibindi bitandukanye, wampamagara, ukanyandikira kuri iyo nimero ya WhatsApp kugira ngo dushobore kuguhuza n'abakiriya aho bari hose.